reka tugutore wowe Green Party kugira ngo igihugu kigire umutekano urambye kandi nabo bawurinda bose babeho neza mu macumbi meza n'umushahara uzira ku gihe kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho kandi neza no ku bushobozi bwa mwarimu bugomba kumera neza urumuri n'igisubizo cy'ibyo byose ni Green Party ni Green Party tora Green Party aho buri muturarwanda yibona Green Party icyizere cy'ejo hazaza tora Green Party igisubizo cy'abanyarwanda Green Party umusanzu mu kubaka igihugu igihe kirageze cyo guhinga no kwihaza mu biribwa tugatunganirwa tugasagurira n'amasoko itangaza amakuru itezwe imbere igera maze nabo tukabubakira amazu bagasobanuka abantu basobanutse ariko mu by'ukuri ibyo byose bizagerwaho igihe cyose ku itariki 3 tuhagurukiye rimwe itorera Green Party intumwa zacu zabukereye aba badepite babukereye rwose aba badepite babukereye izi ntumwa zacu ziyemeje kutubera igisubizo n'uburyo butangaje tugiye kwiyumviramo imigabo n'imigambi yabo uyu munsi twagize umugisha wo kubakira hano iwacu Nyakarambi uyu munsi twagize umugisha udasanzwe ubwo tugiye kubakirira tugiye kwiyakirira imbonankubone n'aba bakandida ba Green Party imbonankubone tugiye kwinjira ubwo twari twarabuze igihe cyose tugiye kumva ijambo riduhuza imitima ijambo ritubwira tuti bayi wanzarawe baravuga bati mutore maze barambaye yarangiye iyo ntizagerwaho mu by'ukuri ku itariki 3 turahagurukiye ngo twitorere maze tuyobore dukina imisoro y'ubutaka iveho burundu mu Rwanda maze dutore Green Party ubutaka busubiza abaturage bukomeye bugire urubyiruko rubanze rwiyubake urubyiruko rubanze rushinga imbaraga urubyiruko rubanze narwo rutera imbere urubyiruko rubanze rube urubyiruko rw'ubu rube urubyiruko rugamije iterambere ry'igihugu maze nyuma yaho narwo rubasha kwiteza imbere mu buryo bugaragara ngaba rero bari gucinya akadiho ngaba Green Party umutekano ibidukikije iterambere uburezi bufite ireme murasobanutse cyane murakoze cyane abaturage kandi batuye hano muri Nyakarambi mu murenge wa Kigina turabashimiye cyane kuba mwatwakiriye mukaduha ikaze mukemera kugira ngo tugirane ibiganiro byiza tugiye gukomereza aha ngaha kuri iki kibuga twagira ngo twakirane kugira ngo tuze gukomeza uno munsi turatarama kandi turataramira aha ngaha kuri iki kibuga turaganira muri make dusangire
ibitekerezo bitandukanye. Ariko mbere y'uko dukomeza twagira ngo twakire ubuyobozi bw'akarere buhagarariwe na meya kugira ngo batwakire baduhe ikaze, noneho turakomezanya n'abandi bayobozi ndetse namwe ubwanyu muteraniye ahangaha n'abarwanashyaka ba Green Party, ari abatuye muri kano gace n'abaturutse i Kigali ndetse n'abandi bakiri mu nzira turabategereje. Twumvishe ko hari abatarahagera, noneho ibirori byacu bikomeze bibe byiza. Nyakubahwa meya, ikaze. Murakoze nyakubahwa perezida w'ishyaka Green Party mu Rwanda, banyakubahwa bagize biro ya Green Party, nyakubahwa vice perezida, sekreteri n'abarwanashyaka ba Green Party, mwaje hano muri gahunda ya kampanye yo kwiyamamaza ku myanya y'ubudepite. Nagira ngo mbere na mbere tubahe ikaze hano mu karere kacu ka Kirehe muri uyu murenge wa Kigina. Tubifurize ishya n'ihirwe. Nagira ngo mwisanzure nk'uko turi mu gihe giteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, aho imitwe ya politike muri iki gihe turimo cy'amatora y'abadepite, nk'uko mubizi igihugu cyacu kigenda kuri demokarasi, aho imitwe ya politike ndetse n'abakandida bigenga barimo kwiyamamaza kuva ngira ngo ku munsi w'ejo kuzageza itariki ya mbere, aho tuzajya twitegura kujya mu matora mu ntangiriro z'ukwezi kwa cyenda itariki 3. Aha rero turi ni mu murenge wa Kigina, turi kumwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigina ndetse n'uw'akagari. Baje hano mu rwego rw'ubuyobozi kugira ngo tubashyigikire, tugaragaze yuko ibikorwa murimo ari ibikorwa byiza, umutekano wanyu urabungabunzwe nk'uko biteganywa n'andi mitwe ya politiki yose iziyamamariza. Ndumva twabashimira, ngira ngo turanabashimira kuba muri kwikubitiro mu karere ka Kirehe. Ngira ngo mutangira umunsi w'ejo mwahise muza mu karere kacu, kandi tubagaragaze ko nk'ubuyobozi bwa leta dufite inshingano yo gutuma ibikorwa byose bigenda neza mu mutekano n'umudendezo, kandi tubizeza n'abanyamuryango batandukanye banyu, bayoboke banyu baje ahangaha ko n'ibikorwa bizakorwa muri iki gihe cyose, yaba hano no mu mirenge no mu tugari no mu midugudu, muhawe ikaze hose. Murakoze cyane, tubifurije umunsi mwiza. Murakoze. Arakoze cyane meya kubwo kuduha ikaze, kandi bakaba batugaragarije ko mu by'ukuri batwishimiye. Natwe rero turabishimiye, twagira ngo tubabwire ko tubishimiye nyakubahwa meya n'ubuyobozi bubagaragiye, kuko iyo abantu bakwakiriye n'ishimwe nawe urabyakira kandi ukabyishimira. Rero nk'uko mubyumvishe twariho twakirana kugira ngo dukomeze. Mbere y'uko dukomeza nanone twagira ngo dusabe abarwanashyaka bahagarariye urwego rw'abakomiseri kugira ngo bahaguruke badusuhuze. Karibu abarwanashyaka b'abakomiseri, niba na komiseri mukuru ahari nabo mwahaguruka mukadusuhuza, mwarangiza mukiyicarira. Oye, oye, oye. Oye, oye, oye. Oye, oye, oye. Nanone twakwakira komite centrale abageze hano kugira ngo nabo badusuhuze. Oye, oye, oye. Oye, oye, oye. Barakoze cyane. Ubwo ndaza gusoreza ku muyobozi mukuru. Reka abarwanashyaka bose baje baduherekeje nabo bahaguruke badusuhuze. Green Party oye! Oye, oye! Demokarasi oye! Oye, oye, oye! Abanyakirehe oye! Oye, oye, oye! Murasobanutse. Barakoze cyane nabo. Twakirana rero twagira ngo dusabe perezida fondateur w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda,
kugira ngo nawe tumwakire kugira ngo adusuhuze atwakirire n'abakandida bariho kwiyamamaza kugira ngo dukomezeho gahunda zo kuza kubagezaho imigambi n'imigabo by'ishyaka. Nyakubahwa Perezida w'ishyaka, twagira ngo tubasabe kugira ngo musuhuze hanyuma mutwakirire n'abakandida. Oye, oye, oye. Oye, oye, oye. Arakoze umuyobozi mukuru w'ishyaka. Tugiye gukomeza rero, turasaba abashyushyarugamba bacu baje batuherekeje, harimo Kibonge tumenyereye muri filime ya Seburikoko ndetse na mugenzi we Gasasira, kugira ngo baze badukomereze gahunda. Green Party oye! Mumeze neza? Mumeze neza? Green Party oye! Oye, oye, oye. Ariko musa neza. No, reka nkubwire. Yano ndafunguye. Ubu noneho ari ikintu tugiye gukora mbere ya bindi byose, sibyo? Hitamo ndagira ngo turushanwe amajwi nge nawe. None ahangaha. Twagiye. Sibyo? Urahitamo he? Nguhaye indayabo kurusha. Urahitamo hano. Urahitamo ahangaha? Hita urajyana hano. Jya umpaye VIP. Ngaho. Green Party oye! Green Party oye! Birimo kuza. Numvaga nguhenze ubwenge. Uretse gato. Noneho ngiye kukongeza. Guhera ahangaha. Kuri uriya mugabo wikoze ku gofero. Usubiza hano. Ni iwawe. Noneho guhera ahangaha na VIP ni iwanjye. Okay. Sinkongeje? Banza kugira ngo mbanze ndebe uko ikibuga kimeze. Mbanze? Nta yandi mahitamo? Nta kibazo. Uko gutora ni rimwe. Green Party! Green Party! Nemeye intsinzi. Oya. Reka njyaka ne. Green Party oye! Ibintu birashoboka. Iyo ngeze none. Iyo ngeze. Twagiye. Green Party oye! Abanyagasani bari hehe muri mwebwe? Abanyagasani amaboko hejuru. Abatamanitse n'abandi. Uri Munyagasani? Abatamanitse n'abandi. Muri abasatani? Abatamanitse. Abanyagasani. Abanyagasani. Abimana. Abimana. Imana abimana. Bijya bakubitiramo akaririmbo kabo. Noneho ubu tugiye kubyina twese shuye ducangamuke, sibyo? Turi tayari? Turi tayari? Abantu ufite indaba ushyire hejuru. Uzi uko unyonga hejuru. Uzi uko ari Umunyagasani. Twagiye. Abanyagasani. Hamagare. Green Party oye! Kanyihamagarira. Sinakwitaba. Ariko ntabwo ndumukuzije buretse gato. Niko. Gutwa Abanyagasani nta mwuka bagira. Oya baraje bakwiyereka. Mumbemo mwana, mumbemo. Sawa. Twagiye nono. DJ. Twagiye. Amasi. Utazi kugira amasi. Dina cyangwa ntabwo mubishaka.
Green Party oye! Green Party oye! DJ, kwagiye? Ariko. Natugire. DJ twagiye. Noneho tugiye kuririmba nta muziki. Fata amakara, ucana imbabura, uteka amazi, Green Party iraguha ifu. Green Party oye! DJ kuitama kandi sasa. Abanyagasani murahari? Aha! N'icyongereza turebaho. Somebody's knocking at the door. Somebody's knocking at the door. If you listen, come and listen. Somebody's knocking at the door. Somebody's knocking at the door. If you listen, come and listen. Somebody's knocking at the door. Yomana, ikaranze nishiriza. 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 Ikaranze nishiriza. Yomana, ikaranze nishiriza. Cheza. DJ. Witinya iyo misozi tuzayikata nk'abakata ubugari. Bwina hanga bukuntu buryoha noneho byo. Bibaza noneho. Mumeze neza? Murashaka dukine? Tubakinire? Green Party oye! Sawa noneho mu kanya tubajeho tubakubita umukino nimugende sibyo? Sawa. Turi kumwe. Igisubizo cy'abanyarwanda komeza imihigo tukuri inyuma tugakeneye urasobanutse.
murakoze cyane ubwo kunezererwa imigambi n'imigabo. Indirimbo nk'uko mwazumvishe ni indirimbo nziza cyane kandi zitubwira gahunda y'ishyaka Green Party. Nk'uko rero mumaze kubyumva kandi mwakomeje kubyumva, ishyaka Green Party ni ishyaka rishingiye cyangwa ryubatse ku ntego ebyiri. Intego ya mbere ni demokarasi, iya kabiri ni ibidukikije. Niyo mpamvu n'inyito yaryo ari Democratic Green Party. Ishyaka rero riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. Muri demokarasi harimo byinshi, cyane cyane harimo ubwisanzure mu mitekerereze. Nk'uko twakandagiye aha tubibabwira yuko tuje kubagezaho abakandida n'imigambi n'imigabo yacu kugira ngo muzatugirire icyizere, twagira ngo dusabe bamwe mu bakandida, ntabwo bose bari buze kuvuga, turatoranyamo bakeya, abandi nabo bazagenda bavuga aho tuzagenda tuzenguruka mu gihugu. Reka dusabe kandida depite Mr. Mwiseneza Jean Marie Vianney kugira ngo niba ari hano aze hano imbere atugezeho imigambi n'imigabo, imwe mu migambi n'imigabo y'ishyaka ryacu. Murakoze. Arakoze nyakubahwa sekreteri. Green Party oye! Murakoze cyane abanyakirehe, dukomeje kubashimira. Ishyaka rero Green Party nk'uko yararivuze muri make, iyo tugize gutya tuba tuvuze uru n'urushinge rw'isaha, bishatse kuvuga ngo ni isaha yuzuye. Rero ni ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije, bishatse kuvuga ngo igihe kirageze. Mbere na mbere ishyaka Green Party ni ishyaka ryaje mu banyarwanda riziye igihe. Icyo nshaka kubanza kuvuga ku ishyaka ni uko nta kintu na kimwe cyiza ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije rizakuraho mu biriho, ntacyo. Ibyiza rije kubishyigikira, ibibi byo ni ukubikuraho burundu, hanyuma kandi n'ibyadindiye bigakorerwa ku gihe. Niyo mpamvu baba bavuga ngo igihe kirageze. Nta mpamvu yo kugira ngo ibyiza bikomeze kudindira, igihe kirageze. Nkanjye nk'umwe mu bakandida rero baharanira demokarasi no kurengera ibidukikije, ndifuza kwibwirira urubyiruko ruri ahangaha. Urubyiruko ruri ahangaha, iki ni cyo gihe cyacu cyo kugira ngo natwe ibyiza leta ikomeza kuvuga bikorerwe igihe. Ibyadindiye turagira ngo bikorerwe igihe. Guhera mu kwa 9 ku itariki 3 twatoye Green Party, hahandi hari inyoni bari barimo kuvuga. Ibyadindiye byose bikorerwe igihe. Leta yatekereje ibyiza byinshi, ariko hari ibitarashyira mu bikorwa. Nimuramuka mutoye rero ishyaka Green Party, ibyo ngibyo byose bitari byakorwa bizahita bikorerwa ku gihe. Urubyiruko Green Party oye!
aha ndabona urubyiruko turi kumwe neza. Urugero mu by'ibanze Green Party izashyira imbere nimuramuka muyitoye ikajya kuba intumwa y'abaturage harimo rwa rubyiruko. Nigera mu nteko icyambere izakorera urubyiruko ni ukubavugira ku bijyanye no kwiteza imbere. Ibyo biravugwa ariko byaradindiye. Urubyiruko ni ukuzashyirirwaho ikigega cyangwa se inkunga ibafasha kwiteza imbere, ku buryo urubyiruko rwiteza imbere ku buryo butadindiye. Iyo urebye neza usanga urubyiruko rugerageje kugira icyo rukora. Urugero, nimba hari umwe mu rubyiruko uranguye ikarito agatereka impande y'umucuruzi uri aho ngaho, ntabwo imara icyumweru. Kubera iki? Ntawe umusunika, ntawe umutera inkunga afite. Rero nimuramuka mutoye Green Party guhera mu kwa 9, iyo mirimo mito ikorwa n'urubyiruko izashyirirwaho ikigega cyo kwisunika kugira ngo yiteze imbere, ikomeze nayo igereho abandi bari. Icyo ni icyiza cyiziye ku rubyiruko. Ikindi kigaragara aho ngaho, nimba wa muntu yiranguriye ya karito yiwe akayishyira aho ngaho, iyo leta ije irasoresha ihereye iruhande kuri wa wundi ufite iduka rinini na wa wundi ufite ikarito agasora. Green Party muramuka muyitoye izokura kuri ba bacuruzi batoya abo ngabo batari biyubaka, hanyuma nabo babashe kuzamuka. Urubyiruko ndabeshya? Ntago mbeshya rwose. Rero nituramuka dutoye Green Party, urubyiruko ngaho imbaraga zacu zibonekeye, ngiyo moteri y'iterambere ku rubyiruko. Sibyo? Ikindi nifuza kuvuga ku rubyiruko, ibyo byose ndimo kuvuga ni imwe mu migabo n'imigambi y'ishyaka Green Party. Nimutora hariya hari inyoni, ibi ndi kuvuga nibyo muzaba mutoye. Muzaba mutoye bamwe muri bariya bakandida mwabonye aho ngaho bo mu rubyiruko rwo muri Green Party. Urubyiruko ugira gutyo ukigurira ikibanza hariya mu mudugudu hariya, mu gihe ukirundanya ngo ushaka ubushobozi bwo kucyubaka ukaba urimo kugisorera, wazajya kugira ngo ugiye kucyubaka ugasanga ufitemo imisoro myinshi. Rero Green Party ifite zimwe mu ntego nziza zo kuvuga ngo imisoro y'ubutaka buriya twarazwe gakondo y'iwacu bayikureho. Icyo kintu ntabwo ari cyiza. Rero nta kundi ibyo ngibyo tuzabigeraho kereka nituramuka ku itariki 3 ugiye mu cyumba cy'itora hahandi uri wenyine. Ntabwo ayo mazina uzayabonaho, uzasanga hariho ahantu harimo akazu karimo iyo nyoni, iyo nyoni irimo. Nuyitora uzaba utoye abo bantu barimo aho ngaho, uzaba utoye ibyo bitekerezo byubaka bya Green Party. Ni byinshi rero dushobora kuvuga kuri Green Party, ariko njye nashakaga kwivugira ku rubyiruko. Bimwe n'ibyo mbabwiye mu ncamake yabyo, n'ibindi byiza bizaza biri inyuma. Njyewe rero uhagaze hano nanjye ndi umwe mu bakandida b'urubyiruko. Nimuramuka mutoye kuri iriya nyoni, mwumva ibitekerezo byanjye muzaba mubitoye, nzajya kuvugira urubyiruko hariya mu nteko ishinga amategeko. Hari n'abandi rero turi kumwe bashoboye kandi bafite ibitekerezo byiza byubaka nk'ibyo ngibyo. Rero ku itariki 3 nujya gutora uzarebe ahari iki, ahari inyoni. Koze cyane rero Kirehe murasobanutse. Green Party urubyiruko arakoze cyane. Mwise neza, akaba ari umukandida uturuka mu karere ka Rulindo, kandi nkuko yababwiye ni urubyiruko, ariko ntabwo ari umukandida w'urubyiruko, ahubwo ni umukandida uturuka mu ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. Aravuze ati nta cyiza na kimwe tuzasubiza inyuma mu byo leta yagezeho. Ibyo leta yagezeho byiza byose tuzabyubakiraho, dukore n'ibindi byiza cyane. Aravuga ati ariko ibibi byose, ibyo tubona bitari byiza, ibyo tuzarara tubikuyeho. Umusemburo w'iterambere, umusingi wa demokarasi inoze.
umusemburo w'iterambere nyaryo demokarasi yacu umusingi wa demokarasi inoze demokarasi yacu umusemburo w'iterambere nyaryo demokarasi yacu umusingi wa demokarasi inoze ifatanije bagera kure twihamba bakisigasire amahoro tureba kuri fite biza tugeza kure u Rwanda rutemba amata n'ubuki amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba tuyiture tuyishyigikire Kigali yose twihundagaze hamwe twimaze utere yacu umusemburo w'iterambere nyaryo demokarasi yacu umusingi wa demokarasi inoze demokarasi yacu umusemburo w'iterambere nyaryo demokarasi yacu umusingi wa demokarasi inoze murakoze cyane mbanje gusuhuza abanyakireye muraho neza amakuru ki Green Party oye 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 murasobanutse ikintu mbanza kubagezaho ni ku bucuruzi nanjye ngabwe ndi umucuruzi mbimazemo iminsi itari mike cyangwa imyaka itari hasi ya 15 mfite imyaka 28 icyo nifuza kubageraho cyangwa tuzashyira mu itegeko nuko imisoro igendanwa n'abacuruzi babasoresha nk'umuntu uri gukoresha hasi ya miliyoni 2 yagabanyirizwa imisoro ku bicuruzwa bye. Ikindi nongeraho ku rindi tegeko nashyiraho ku buhahirane bw'u Rwanda na Tanzania. Muri kubona hano turimo hagati y'isoko rigari, nk'umuntu ushobora kujya guhaha y'umuceri akazana nk'ibiro 20 by'umuceri akabisoresherezwa, cyangwa se ugasanga ari kubizana yihishe ati baramfata babifate babijugunye. Uwo nguwo ntago akwiye gusora. Ni ubugenderane, ni ubuhahirane. Murabizi ko turi mu guverinoma y'igihe cyacu. Muri viziyo rero umucuruzi wari wese, umuntu wese agomba gukora akitera imbere, yaba voka nazo yazicuruza agatera imbere, ba rubyiruko mwe akabona isabune atagombye gusaba ababyeyi. Nongeye kubashimira, mukomeze kugira ibihe byiza kandi muharanire gukora icyabateza imbere mu bucuruzi ubwo ari bwo bwose. Ntimukavuge ngo umuntu ari guhera kuri gito. Ndashimira nk'uyu mwana ufite ibisheke ahangaha. Uyu mwana ufite ibisheke ejo yagura imodoka mumureba gutyo. Niyo mpamvu rero nk'abantu bacuruza udutebo barabakumira hirya no hino bakababuza kwihangira imirimo kandi nta kindi cyatubeshaho. Nge ndasaba yuko tuzaharanira gukuraho iryo tegeko, tugashyiraho itegeko ribarengera, buri wese akabasha kwibona mu cyamuteza imbere. Ndangije mbasaba amajwi, nimuramuka muntoye nkajya mu nteko ishinga amategeko, nzabavuganira kandi nzabaharanira. Kuntora kwanyu niko kwigererayo, ni ukunuma akanya gatoya nkankuzaniye igisubizo. Murakoze cyane, mugira amahoro y'Imana. Arakoze cyane mukandida wacu Francine, ati muntuma ngerayo ngaruka, ntabwo azagenda ngagumeyo. Aravuze ati muntuma ngerayo ngaruka, mukanya gato nko guhumbya nzanye ibisubizo. Avuze neza cyane kandi yavuze ko ibintu by'ubucuruzi abizobereye.
tugiye gukomeza none twakira umukandida wacu Mutesi nawe kugira ngo aze nawe atugezeho bimwe ni bike bimwe mu migambi n'imigabo y'ishyaka ryacu. Green Party oye! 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 Mutima w'urugo ni Nyampinga umugore ubereye u Rwanda, sinzatesha agaciro wakansubije aho. Ubwo rero nanjye nitwa nk'uko babivuze nitwa Mutesi, nk'abandi urubyiruko nje kubaganiza muramutse mutugira icyizere nka Green Party mukaduha amajwi imigabo n'imigambi twabagezaho mu rwego rwa guverinoma twakorera ubuvugizi. Rero hari ikibazo dukunda guhura nacyo nk'urubyiruko, abana b'abakobwa bakunda guhura n'ikibazo cyo kuba wenda uri nko kwiga umusore akaba guteye inda, ntimubizi ntibikunze kubaho, noneho ukabureta amashuri yawe. Si uko nenga ko bitakozwe, ahubwo ngewe nabikorera ubuvugizi kuko birambabaza cyane mbonye umwana tungana cyangwa urubyiruko tungana aretse kwiga, birambabaza nkumva binteye ipfunwe. Muramutse mutugiriye icyizere mukadutora nka Green Party ngende muri ririya shyaka, ubwo nanjye nabakorera ubuvugizi rwose, tugashyiraho itegeko cyangwa tugashyiramo imbaraga, ni ukuri bigahinduka, guta amashuri kw'abana bikarangira. Ikindi dukunda guhura nacyo nk'urubyiruko, hari igihe uba ukora ukaba ushaka gukora nka business, noneho wamara gukora ukaba ufite ibitekerezo byo gukora, ufite n'imbaraga zo gukora, ariko ugasanga nyine ibigufasha kugira ngo ugere ku ntumbero yawe uri kubibura. Cyane ko urubyiruko dukunze kuba nta ngwate dufite ngo dufate nka keredi twiteze imbere, ugasanga icyo kintu kirakudindije mu buryo bwose, kandi ufite ibitekerezo, ufite no gukora, wumva ufite ishyaka ryo gukora, ariko icyo kintu ni ukuri ugasanga kigusubije inyuma. Rero muramutse mutugiriye icyizere nka Green Party mukadutora, nanjye ndimo nk'urubyiruko nabakorera ubuvugizi, noneho tugashinga ikigega gitera inkunga. Hariho BDF, ariko natwe twakoresha udukoperative duciriritse kwiteza imbere k'urubyiruko, hanyuma tukajya dukoteza amafaranga, tukajya dufatamo inkunga kugira ngo nk'urubyiruko twiteze imbere. Rero muramutse muduhaye amajwi yanyu mukadutora nka Green Party, mukaduhereza inkunga yanyu, twebwe twamanutse hano tuje kubasaba inkunga yanyu y'amajwi. Nimuramuka mudutoye, izo mbogamizi zose, utwo tubazo twose muzi tuzahita dukemuka, ubukungu bwacu bukomeze butera imbere, tugere muri viziyo 2020. Nta mukobwa ugenda n'amaguru, nta mukobwa ugenda ngasabe lifuti, ubwo bizagendana no guca gutwara izanda nyine ba bantu bagenda badushukashuka. Ubwo rero nimutugirire icyizere mukadutora, mukadutiza inkunga yanyu y'amajwi, mugatora kuri iki kinyoni, mugatoramo mukaduhijwi amajwi yanyu, ni nko kwigererayo. Ibyo byose mbijeje ntashidikanya ko guhera kuri 3 twato bizahita bikemuka nko mu kanya ko guhumbya. Sawa, murakoze rubyiruko, abaturage beza, sawa murakoze. Arakoze cyane Mutesi, ati mudutora tuzahangana n'ibibazo by'urubyiruko. Yashimangiraga ashaka kuvuga ibijyanye na middle class. Middle class ni urwego rwo hagati rw'abantu mu byo gukora ubucuruzi no mu kwihaza. Ntabwo tuzigera dushyira imbaraga mu rwego rwo hejuru gusa, ahubwo n'urwego rw'ubucuruzi ruciriritse, za koperative nto n'inini zibeho, habeho companies zikomeye, habeho na company ntoya, kandi twese zitugirira akamaro. Arakoze cyane Mutesi,
tugiye gukomeza nanone twakira trésorier national w'ishyaka kugira ngo nawe aze agire ibyo atubwira. Green Party, oye! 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 Murakoze, ndashimira abo muri aka karere, ndashimira cyane cyane abatuye iyi centre y'ubucuruzi ko mwaduhaye umwanya wanyu. Nk'uko abambanjirije babisobanuye, iri shyaka ni Green Party riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda. Nk'uko imigabo n'imigambi yacu ari myinshi, ntabwo yose yavuzweho, nanjye hari inyunganizi ngiye gutanga kuri iyi migabo n'imigambi yacu. Green Party, oye! Green Party, oye! Murakoze. Nge ndavuga ku kijyanye n'ubuzima. Nk'uko tubizi twese, ikijyanye na assurance yo kwivuza cyangwa ubwishingizi mu kwivuza, wishura assurance, wishura mituweli, ugomba kwishura mituweli umuryango wose, kandi hari igihe amafaranga aba adahari akwiriye umuryango wose w'abantu bagera ku 10. Siko bimeze? Rero inshingano z'abadepite zimeze kwari gutora amategeko abereye abanyarwanda kandi tugakurikirana ibikorwa bya guverinoma. Tuzatora itegeko, tuzafatanya n'abandi bariyo dutora amategeko yorohereza abanyarwanda kwishura mituweli bwacya mu gitondo ukivuza, nanone waba ufite amafaranga y'abantu 2 cyangwa 3 mu muryango ukagenda uyishyura buhoro buhoro ariko wivuza. Nta mpamvu yuko waba watanze amafaranga yawe yageze mu isanduku ya leta hanyuma ukarwara ugahera mu buriri. Green Party, oye! Green Party, oye! Murasobanutse cyane. Tukiraho kuri icyo cy'ubuvuzi rero, turashaka kuzashyiraho amategeko ahamye. Nimuramuka mutoye iri shyaka ryacu rya Green Party mu kwezi kwa 9, tuzafatanya n'abandi bariyo dushyiraho amategeko arengera abaturage, kubera ko utari muzima nta murimo wakora, utari muzima nta bukungu wageraho, utari muzima nta ntambwe watera ujya imbere. Umwana atari muzima nta bwenge yagira mu ishuri, nta manota yaza. Green Party, oye! Umubiri utari muzima nta na kimwe watekereza. Niyo mpamvu tuzatora amategeko yerekanye n'ubuvuzi umwana neza, umuryango nyarwanda umererwe neza. Ikindi tuzarebaho nitugerayo, tuzareba ikijyanye n'igwingira ry'abana. Tushishikariza ababyeyi, dushishikariza abagore, kuko ari twe ba mutima w'urugo, uburyo bashobora gukora indyo yuzuye ibereye gutunga imibiri yacu. Tuzashishikariza abagore gukora uturima tw'igikoni. Kugabura neza si uko wagabura ibihenze, ni ukumenya ibikwiriye umubiri. Turabyumvikanaho? Green Party, oye! Nkaba nsoza nsaba amajwi, muzaduhundagazeho amajwi mu kwezi kwa 9. Mutora iki? Dutora iki twese? Dutora iki twese? Halo! Hanyuma nituba tugeze mu nteko ishinga amategeko, mwadutumye nka rubanda, mwadutumye nk'abanyarwanda bahagarariye abanyarwanda bandi, ni nkaho muzaba mwiyicariyeyo. Tuzajya tumanuka tugaruka hose twagiye tuzenguruka, tuze turebe ibibazo by'ingutu,
bikenewe gusubizwa, bikenewe kubonera ibisubizo, bikenewe kubonerwa umuti. Mbaye mbashimiye, murakoze. arakoze cyane kutugezaho imwe mu migambi n'imigabo y'ubuzima ku bijyanye n'ubuzima bw'abanyarwanda. Turakomeje nanone tugiye kumva bwana Tuyishime Jean de Gracias, akaba nawe ari umukandida uturuka mu Majyaruguru, akaba agiye kutugezaho imigambi n'imigabo nk'umuntu wo mu Majyaruguru, atubwire ibyo adufundurira agaseke ku byo abikiye abanyarwanda. Murakoze cyane. Green Party oye! Murakoze cyane. Nk'uko abivuze nitwa Tuyishime Deo, abantu umukandida w'ishyaka Green Party. Mu migabo n'imigambi size imbere navuga ku nkingi ebyiri. Ndahera ku nkingi y'ubutabera. Mu Rwanda hari ibyagezweho ku rwego rw'ubutabera, tuzabisigasira, ariko hari n'ibyo tuzakorera ubugororangingo. Tuzaharanira ko amategeko yubahirizwa. Tuzaharanira kandi ko hashyirwaho politike yo kugabanya ubucucike mu magereza, aho tuzaharanira ko abantu bakoze ibyaha bito, iyo bavuga ibyaha bitoya ni ukuvuga ngo ni uguhera ku gifungo cy'amezi 6, abantu baba bahamwe n'inkiko amezi 6 umwaka, aho kugira ngo bajye kuyikora muri gereza hazabaho uburyo bw'insimburagifungo bufitiye igihugu akamaro, tije nk'uko tije yakozwe bikagerageza kandi bikagera ku ntego. Nayo mpamvu duharanira ko abo bantu bakatiwe ibyaha bitoya bagombye kuzajya batanga ingwate cyangwa bagakora igihano nsimburagifungo, aho kugira ngo babere leta umuzigo ndetse ahubwo bo binjirize leta. Ibyo nabyo bizaba bishimangira umuco wo kudahana. Ku rwego rw'ubutabera kandi tuzaharanira ko ziriya gereza zitemewe n'amategeko zitwa transit center bafungiramo abantu biswe inyizererezi, kandi ni abantu b'abazunguzayi, ni abantu bashakaga ubuzima bakabafungira aho ngaho ukwezi kubashira amezi 2. Izo gereza tuzazivanaho, ahubwo icyateraga abo bantu ubwo kujya mu buzererezi aricyo gishakirwa umuti, aho kwica gitera wica ikibimutera. Tuzaharanira ko hajyaho umurongo ngenderwaho bariya basaza bamaze igihe bafite uburwayi budakira bari muri za gereza bafungurwa, habeho icyo bita amnesty cyangwa imbabazi za guverinoma, kugira ngo nabyo bigabanye ubucucike mu magereza kandi hashyirwa imbere politike y'ubumwe n'ubwiyunge. Ku bijyanye n'itangazamakuru tuzaharanira ko hajyaho minisiteri y'itangazamakuru, kandi itangazamakuru ryigenga naryo rizamurwe rihabwa agaciro, hashyirwaho ikigega cyo gushyigikira itangazamakuru. Tuzashyiraho politike ishyira mu muco uburyo bwo gusanganya amasoko ya leta y'ibitangazamakuru, cyane cyane ko ibijyanye n'amasoko yo kwamamaza byinshi biharirwa itangazamakuru ryegamiye kuri leta. Nihajyaho umurongo ibitangazamakuru byigenga ndetse n'ibyegamiye kuri leta bizabona umusaruro ungana, kandi habe hashyizwe imbere politike yo gutanga ibitekerezo mu buryo bwisanzuye. Ibyo byose rero ntitwabigeraho mudasize igikumwe, hahandi hari inyoni yitwa ikizu. Ikizu bisobanura kureba kure, natwe kandi Green Party twarebye kure. Nayo mpamvu tuvuga ibyo abandi batavuga.
ni ukubera ko turi abasesenguzi, ni niyo mpamvu ikirangantego cyacu harimo ikizu. Hariya nuhashyira igikumwe uzaba ushimangiye ibi bitekerezo, uzaba ushimangiye ko bandi rubanda nyamuke bitwa abazunguzayi babona ubucuruzi, babona uburenganzira bwo gucuruza, b'abamotari nabo bakora akazi mu kazi kabo bigenga, ndetse bashyirwaho n'uburyo bwo kubateza imbere. Ibi byose rero kuri iriya tariki bavuze, nimushyiraho igikumwe muzaba mutoye ingirakamaro. Kandi Banyakirehe, nubwo mbona bamwe bacecetse, ibanganira ibe ku mutima. Murakoze cyane. Tumwongera amashyi Bwana Tuyishime Jean Deogratias. Aravuze ati ibyo ntibishobora kugerwaho igikumwe kitagiye ku nyoni. Green Party oye! Green Party oye! Nta handi ibisubizo biri, ni igikumwe hehe ku nyoni ya Kagoma. Nta bandi duhanganye bafite icyo kirangantego, nimukibona ntimuzahushe. Abari hano mugende mubwire n'abatari hano ati ibisubizo twabonye aho biri, nta handi, ni ku nyoni ya Kagoma. Nibabaza ati ibisubizo birazanwa n'inyoni gute, mwicare muhere ku muntu wa mbere yavuze, mubabwire aho ibisubizo inyoni igiye kubikura. Ni inyoni ireba kure nkuko mwabyumvishe, ifite imbaraga, igira umuvuduko, kandi ntabwo iyo nyoni ijya ipfa. Niyo ishaje iriyuburura ikongera ikaguruka. Muzasoma amateka yayo muri Bibiliya, iyo nyoni irimo irayavuga muri Yesaya ibice 40. Twebwe rero ntabwo dupfa gukora, turabanza tugashishoza. Tugiye gukomeza nanone, turakira undi mukandida, ni Vice Perezida wa kabiri mu ishyaka, akaba ari Bwana Gashugi Leonard. Ni umugabo uhumuye, kandi nawe ari muri babandi bareba kure, ugiye kubagezaho ibitekerezo bitari hafi aho. Murakoze cyane. Green Party oye! Akarere ka Kirehe oye! Repubulika y'u Rwanda oye! Amazina yanjye barayababwiye, anyita Gashugi Leonard, n'umwanya bahubabwiye mfite mu ishyaka. Nendaga ko tuganira mbere na mbere narababwira imigabo n'imigambi ya Green Party. Hano hari abanyamakuru batara amakuru hanyuma bagayatangaza, ariko najye kambaho amakuru. Buriya umuntu akwaye amakuru hari icyo akungura. Iyo usomye ku bibazo Afurika ifite ugakora lisiti yabyo, usanga hari ibibazo 4 bibanza. Icya mbere ni ubukene, mu zindi n'imicyo bita poverty. Icya kabiri ni indwara, ibyo bita diseases, zimwe ari n'ibyorezo. Icya gatatu bakubwira instability na insecurity, umudugararo n'umutekano muke bikunze kuranga ibihugu bya Afurika. Ikindi bavuga corruption, ariyo ruswa. Ibyo bibazo igituma bibanjijeho nuko n'u Rwanda ruri muri Afurika. Wenda iwanyu muri aka karere cyangwa mu mudugudu wanyu ibintu nk'ibyo byaba biriyo, cyangwa byazaza, cyangwa birakomanga. Nk'aba Green Party rero, kuko tureba kure nk'uko bababwiye, n'ibyo turabishakisha tukareba ko bihari, ibidahari tukareba kure. Green Party ni ishyaka rireba inyuma ariko rikareba n'imbere. Inyuma rikavanaho ibyiza byadufasha imbere, ariko imbere tukareba ibyazatugirira akamaro, tukabikurura bikiri kure nk'uko tureba kure nyine.
iyo ugiye ku rwego rw'isi nanone ukareba ibibazo byugarije isi, usanga nanone hari ibindi bibazo, ariko kamvuge bine bibanza biza imbere. Icya mbere nanone ni ubukene buzamuka buri munsi. Icya kabiri ni ubusumbane nabwo bugenda bugara bukwirakwira amanywa n'ijoro. Ubusumbane mu bantu, ubusumbane mu bihugu, ubusumbane mu nzego. Wanasanga no mu ubusumbane mu bari n'abategarugori hamwe n'abagabo, hagati y'abagabo n'abategarugori, mu bana b'abakobwa n'abahungu n'ibindi bisa nk'ibyo. Ubusumbane burahari. Actually iyo ugiye mu busumbane cyane cyane bujyanye n'imishahara, buri nipate ni bimwe yatekerejeho. Yaravuze iti kugabanya ubwo busumbane dufashe urugero rw'imishahara, buri nipate yaravuze iti niba ikigo gifite diregiteri ahembwa miliyoni, umukozi wo hasi uheruka muri icyo kigo akwiriye kubona 1/10 cy'uwo mushahara wa diregiteri. Ni ukuvuga niba diregiteri ari miliyoni, umukozi akwiriye kubona 100,000. Ubwo buryo bwatuma tugabanya ubusumbane. Ariko icya kabiri byatuma umuntu income revenue, ibyo yinjiza bizamuka bikagira n'icyo bimufasha mu buzima bwacu, mu buzima bwe. Iyo urebye ikindi cya gatatu kiboneka kuri iyo lisiti y'isi yose, hazamo gukoresha nabi umutungo wa rubanda, misuse of public funds or resources. Ibyo nabyo murabyumva, naha murabyumva, n'iwanyu mu mudugudu byaba bihari, niba bidahari birakomanga. Ikindi nuko ikindi kiboneka cya kane kiboneka ku isi yose nibyo bita ihinduka ry'ibihe, climate change. Iki ni ikibazo gikomeye, mwiriye no gutindaho ko ari ikintu kiri muri environnement, kandi kuri nipata aribyo yashinzwe ngikemura. Ikibazo ikibi cy'iki climate change irahindura imibereho n'imibanire yacu. Kandi ikindi kizwi kuri ihindukire y'ibihe climate change nuko izanwa n'ibikorwa muntu, human action. Ibyo bikorwa muntu kimwe muri ibyo bikorwa muntu ni ugufata ibyemezo. Umuntu agafata ibyemezo akarandura amashyamba, umuntu agafata icyemezo agatwika amashyamba. Iyo myotsi ikatugiraho ingaruka mu buzima, ariko no hejuru kakayunguruzo kakagira ibibazo. Ejo tukagira izuba, tukagira imvura, bikatwicira imyaka, bikatwicira amatungo n'ibindi bisa nkabyo. Ibyo ni bimwe bibazo bine iyo urebye, usomye, ukumva radiyo, ugasoma ibitabo, bimwe biza ku isonga ku rwego rwa Afurika. Ndakeka ari iwacu ko bihari, niba bidahari birakomanga. Buri nifate niyo imwe yakemura, yashobora gufata ingamba ifatanyije n'abandi, gushyiraho amategeko ifatanyije n'abandi, gusubiza ibibazo nk'ibyo cyangwa ingaruka ziterwa n'ibyo. Iyo ugiye ku rwego, iyo usomye ku ibintu bimwe bijyanye na iterambere rirambye duharanira nk'Abanyarwanda, dukora igishobotse buri munsi ngo tube twarigeraho, usanga hari ibintu bitatu bavugwa muri iki kinyejana cya 21. Icya mbere bavuga muri iryo terambere rirambye, ikintu tugomba kwitaho nicyo bita environment, ibidukikije. Ufashe ingamba zijyanye n'ibyo, ukakumira ibiza bijyanye n'ibyo, watuma abantu batera imbere, ejo ntibisenyuke. Ikindi bavuga cya kabiri, abo bakora ku by'iterambere rirambye cyangwa bize iby'iterambere rirambye, ikindi bavuga cya kabiri ni entrepreneurship, ibyo bita guhanga imirimo. Iyo uhanze imirimo, abagakennye ejo bagateza umutekano muke, mugasenya ibyo mwubatse,
ubu bafashije Green Party ibyo byose irabifite muri manifesto mu ngingo zishika kuri 80. Ariko kimwe twavuze kuri ibyo kuguhanga imirimo nuko tuzashyiraho ikigega tuzafatanya n'abari mu nteko gushyigikira guharanira ingamba zashyiraho ikigega gifasha abandi guhanga imirimo. Ikindi tuzashyiraho ni amategeko nyine yatuma ibyo bibaho. Ntidushaka ikigega kimeze turashaka a new model, ubundi buryo bwacyo. Ayo mafaranga n'ubumenyi umuntu navuga ati ndenda gukora kamera, bamuha abazi gukora kamera, bamuhe n'amafaranga bamufashe ku gihe runaka adatanga n'imisoro, hanyuma y'igihe runaka imyaka 2-3 bamurekure, azaba afite abakozi bakwiriye, azaba afite n'ubwenge buhagije. Reka rero njye ku ngamba za Green Party ndavuga henye gusa. Icyambere twifuza nicyo twiza gushinga inganda, industrialization. Turashaka inganda zikemura ibibazo bibiri. Icyambere ni guhanga imirimo, gutanga imirimo. Ariko icya kabiri ni ukongera agaciro ibyo twakoze ni mu maboko yacu, ibyo umusaruro wacu twawongera agaciro. Nizo ntego ebyiri z'iyi industrialization. Imirimo iboneke, abashomeri bari hanze hano babona aho bakora, ariko twongera agaciro ibyacu bireke gukorerwa i Burayi, tubihere hano tubyongera agaciro. Ikindi cyane cyane inganda twibandaho nesha, inganda izo twita clean and green industries, inganda zidahumanya ibidukikije. Izindi nganda dushaka ni agro processing industries, inganda zikora ibivuye ku buhinzi n'ubworozi. Icya gatatu ni inganda zikora zitunganya ibivuye mu butaka, za korota, za diyama n'ibindi byose, umutungo w'ubutaka. Ntitubyohereze hirya kubitunganya mu mahanga ngo byongere bigaruke wenda biduhenze. Ikindi cya kabiri dushaka kwitaho hanyuma yo gushyiraho inganda cyangwa gushyiraho ingamba n'amategeko agamije kuzamura inganda, ikindi cya kabiri dushaka ni kuzamura ubumenyi. Turashaka kuzamura ubumenyi mu bantu banyuranye, cyane cyane mu rubyiruko, mu bari n'abategarugori, ariko tugamije ibintu bibiri. Nanone gutanga akazi, employment, cyangwa guhanga akazi, entrepreneurship. Nizo ntego ebyiri zo kuzamura ubumenyi tuzibandaho cyane, tuganira n'abo tuzasanga mu nteko, duharanira n'ingamba zose za leta zaba zishobora kuzana ibyo ngibyo. Ikindi cya gatatu tuzibandaho ni infrastructure, ibikorwa remezo, ariko naho ndibanda ahantu hatatu. Infrastructure zijyanye na communication n'itumanaho, kuko itumanaho riragenda rihindura ibintu kandi rikazana ineza ya bose, rikazana ibyiza dukeneye. Ahandi infrastructure yindi tuzibandaho ni ya transport. Turashaka transport kihinduka, tugakoresha ikoranabuhanga, imodoka tukayishyiramo akuma, twashyiramo akuma kakatubwira umwotsi isohoje. Byaba bitari ibyo twashyiramo akuma, imodoka ukayiparika hano, umwe akayitwara akayikoresha, nawe akayisiga ahandi, nawe ukaza ugakoresha tekinoloji ukayikoresha, ku buryo tutagura imodoka nyinshi, cyane cyane zimwe ko zishaje hano zitwangiriza n'ikirere. Iyindi infrastructure cyangwa ibikorwa remezo tuzibandaho ni ibijyanye n'ingufu, ariko ingufu zisubira, renewable energy, ingufu zisubira. Turabahanga muri ibyo ba green, dufite n'inshuti hirya no hino. Icya kane aricyo cya nyuma ni ikijyanye na democracy na development. Ntabwo twagenda tutavuze kuri democracy na development, ko nibyo duharanira, ariko tutekereza kandi twibwira ko ntabwo byashoboka hatariho human rights respect, kubahiriza uburenganzira bwa muntu ko bungana, ko bumeze. Iyo ubangamiye, hari ukubangamira demokarasi, hari ukubangamira n'iterambere. Icya kabiri dukwiriye kureba duharanira demokarasi n'iterambere nicyo bita mu zindi ndimi inclusivity. Inclusivity ni ukuvuga nta n'umwe usigaye inyuma.
icyo nacyo tuzagiharanira aho turi n'ubu nicyo dushaka. Iyo dushaka ngo tujye mu nteko turashaka kuba included, kuba twaba part yabo bashyiraho amategeko. Icya gatatu gikenewe muri demokarasi na development tuzibandaho nicyo twita equality. Equality nakibanjije mvuga inequality kigenda ibikibazo mu isi yose, ariko no mu Rwanda turashaka equality ku bantu bose, abasaza n'abana, abagabo n'abagore, abahungu n'abakobwa. Ibyo rero nizo bintu bitatu ntekereza manifesto yacu ivuga mu kuri demokarasi na ku iterambere na demokarasi. Nizo rero ingambe nke mvuzeho zagura ibindi yari amakuru ushaka ko tuganira amakuru, ariko byari ibyo gushinga inganda, gushyiraho ibikorwa remezo, kuzamura ubumenyi bw'abanyarwanda, gukoresha ikoranabuhanga kuko rihindura ubuzima, no guteza imbere demokarasi n'iterambere. Urakoze cyane. Arakoze cyane. Nababwiye yuko ahumuye ari butubwire ibya hafi n'ibya kure. Ati tuzagira gahunda ya inclusivity, bivuze ngo ntawe dusize inyuma, ari nayo mpamvu natwe tudashaka gusigara inyuma. Dusoza, reka twakire umukandida mukuru Uburezi bufite
ibyishimo byayo kubitorana amahitamo meza kurwanya ruswa ndetse no kuzagarengane haranira uburenganzira bwa muntu no kwimakaza amahoro. Abanyakire oye! Nyakarambi oye! U Rwanda oye! Green Party oye! Oye! Murakoze cyane. Twongeye kwishima kuba turi kumwe namwe. Ubu ntabwo ari ubwa mbere tuje hano muri Kirehe, ko n'umwaka ushize twari turi hano. Ariko nongeye gushimira umuyobozi w'akarere meya watwakiriye ndetse n'abandi bayobozi b'inzego z'ibanze tifu w'akagari n'uw'umurenge bari hano, babashimira cyane ko mwatwakiriye neza. Twongera no gushimira na polisi y'u Rwanda bakomeje kuturindira umutekano ndetse n'ejo batungiye umutekano neza aho twari turi. Twongeye kubashimira n'abandi bose bafatanyabikorwa mu rwego rw'umutekano, bose turabashimira. Namwe abatura Kirehe ndabashimira cyane kuba mwatwakiriye neza. Umwaka ushize twaje inaha ntabwo twakoreye hano mu mujyi, twakoreye muri Gahara. Kino gihe twifuje ko tuza hano kugira namwe tubabone, kubera ko twabonye ubushize twabuze umwanya uhagije wo kugira ngo tugere hano, kandi tukaba tubafitiye namwe impamvu nziza kandi tuzabasangiza n'Abanyarwanda. Muramutse mutugira icyizere tukazadutora tariki 3 z'ukwa 9. Mu byinshi mwabibonye abakandida bavuze, ariko mbere yuko nkomeza ijambo nagira ngo bose abakandida bari hano bahamagare nongere babereke kuko ari abo mutabonye. Nyuma yaho mbe nakomeza abakandida mwese mwaza. Abakandida bacu murababona, kandi n'ihame y'uburinganire twarayubahirije. Nzi ko ari abantu bo muri Genda baje hano kugira ngo murabona ko atari ukubesha, ni ukuri. Genda turayubahiriza cyane, ndetse kuri lisite yacu yemewe n'amategeko cyangwa yemejwe na komisiyo y'igihugu y'amatora hariho abadamu cyangwa abagore 14 ubona abagabo 18. Urumva ko twagerageje twashaka 50% byombi ntibyakunda, ariko nibura turi nko muri 47%. Kandi ndumva mu mashaka ya politiki cyangwa ya politiki natwe ndumva niba tutari aba mbere ubazanye abagore benshi dushobora kuba turi aba kabiri. Turagerageje rwose, kandi mwabonye ko abagore bacu cyangwa abadamu bakandida bacu b'abagore basobanutse,
bafite imigabo n'imigambi myiza, kandi baratubwiye yuko mubatumye muzaba nkaho mwigiriyeyo, kandi rwose ibyo babwiye ni ukuri. Nagira ngo abakandida basabe ko tubasuhuza cyarimwe. Green Party oye! Murakoze cyane mwamaze kwicara. Ubwo tukomeje mu bintu dufitiye abanyakirehe cyangwa se n'abaturarwanda bose muri rusange, twabanza ku kintu twese kitureba kijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, kubera ko abanyarwanda benshi batunzwe n'ubuhinzi cyangwa ubworozi. Iyo urebye mu mibare hafi mirongo birenze 80% iyo bidutunze. Ni ukuvuga ngo gahunda dufite cyane ni ukugira ngo hazavugururwe amategeko ajyanye n'iby'ubuhinzi n'ubworozi. Ibyo tuzakora bya mbere ni uko twegereza abaturage ubushobozi n'ubumenyi, tureba ko ku kagari, ku rwego rw'akagari habaho umukozi ushinzwe ubuhinzi n'ubworozi ari agronome w'akagari, ahembwa umushahara wa leta, akatugira inama mu byo duhinga tukabihinga neza, kandi n'ahari ibibazo twaba twabikemura. Icya kabiri, hari gahunda yo guhuza ubutaka. Hari bamwe benshi barabyumvise batabyishimiye, n'ejo bundi numvise ko na hano mwagize n'ikibazo cyo kuba hari imyaka yatemwe, abantu bahinze ahantu hagomba kororerwa inka. Ibyo byose tubifite muri gahunda ko bigenda bisobanuka. Gahunda yo guhuza ubutaka, turifuza ko leta yagira ubutaka bwayo yahingamo ibintu byacuruzwa hanze, ariko umuturage nawe akagira aho ashobora guhinga icyo yifuza. Biri muri gahunda yacu. Ibyo tumva nitwa tugeze mu nteko, tuzaganira n'indi mitwe ya politiki iri mu nteko, icyo kintu kiba cyakemuka. Mbese n'ubutaka bugasobanuka, kuko ushobora gusanga ubutaka bwinshi hamwe abantu bafite aho gutura cyangwa ahantu henshi ahagomye guhingwa barahinduriye kororwa, ugasanga ari ibibazo ko hari n'izo nka zidahari ngo zihororerwe, bukamara imyaka n'imyaka adafite aho yahinga. Ibyo tuzareba ukuntu bisobanuka, dukore icyo bita ikarita y'igihugu y'ubutaka, ikarita y'igihugu ijyanye n'ubutaka ku bantu bose. Umuntu biba byoroshye, tumenya aho tugomba kubaka, aho tugomba guhinga, aho tugomba kororerwa, kandi bitabiye ibintu bibuza umuturage amahirwe yiwe. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane, nimutugirira icyizere tuzabiganira n'indi mitwe ya politiki zari mu nteko, tubere amategeko tuyavugurura, amashasha tuyakore, kugira ngo dushobore guhinga, tubone ibiryo biduhaza nk'imiryango yacu, ndetse tube twasagurira n'amasoko. Icyo ni cyo cya mbere twavuga, kuko nicyo kidutunze twese. Cya kabiri twavuga kijyanye n'umutekano. Umutekano ni ikintu tutashobora kubaho tudafite umutekano. Niyo waba ufite ibyo biryo byinshi cyane n'amazu meza n'amamodoka meza, udafite umutekano ntabwo waryama ngo usinzire. Dufite gahunda nziza ku mutekano w'igihugu wo kongera ubushobozi abashinzwe kurinda umutekano. Ni ukuvuga ngo abapolisi bacu, abasirikare bacu n'abandi babishinzwe kurinda umutekano bose tukabongerera ubushobozi, tubongerera imishahara. Turashimira ko ubushize twarabivuze mu mwaka ushize, tubongerera imishahara. Dushimira ko leta y'u Rwanda bacyumvise bakagira akantu gakeya babongereyeho, ariko ku ruhare rwacu icyo twifuza kubongeraho ntabwo turakigeraho, ku buryo gahunda turacyafite muri gahunda zacu. Yego barabongeye turabishima, ariko hari akandi tugomba kongeraho kugira ngo tumve yuko bimeze neza kurusha. Ibyo turacyafite muri gahunda kugira ngo barinde umutekano wacu nabo bameze neza, kuko nabo bafite imiryango, bafite abana, bafite abagore, niba ari abagore bafite n'abagabo, bafite n'abana, bakeneye kuba nabo bakora akazi kabo, ariko bazi ko mu rugo bimeze neza. Ndetse tukashaho na gahunda yo kububakira amazu meza yo kubamo, amazu meza afite n'amazi n'ibindi bikenerwa, ndetse harimo n'amashuri meza. Ibyo bintu turabifite muri gahunda, twabiganiyeho n'abandi bayobozi babishinzwe, turumva bishoboka na budget turayifite yabyo. Iyo byakora turayaza amafaranga byakenerwa kugira ngo abasirikare bacu n'abapolisi bacu babe bafite ahantu baba heza hasobanutse, n'abana babo biga neza, ndetse n'imiryango yabo ibaho neza. Ibyo biri muri gahunda yacu. N'ikindi nyamukuru kujyanye n'umutekano, tucyashaho urwego rw'igihugu ruhuriyemo n'abasivili hamwe n'abashinzwe kurinda umutekano, twita Conseil National de la Sécurité cyangwa National Security Council. Urwo rwego ruzadufasha
kugira ngo natwe abasivili dutange ibitekerezo mu kurinda umutekano wacu kandi tuwutanga kugeza ku rwego rw'igihugu kuko hari igihe usanga ibyemezo byose bifatwa n'abajenerale nta musivili n'umwe urimo kandi natwe dufite ibitekerezo kandi natwe tubahemba murabizi ngira ngo ko guverinoma n'ihemba abasirikare ni ukuvuga ngo muri guverinoma harimo n'abasivili ba meya bagitifu bose tugomba kugira urwego nationale national security council ndetse n'umujyanama mukuru w'umutekano we arahari ariko ntabwo urwego ruhari ndumva ari umujyanama ariko ntabwo ari umujyanama mukuru w'umutekano umujyanama wa perezida w'umutekano agomba kuba umujyanama mukuru w'umutekano tuzabyigaho neza cyane urwego na perezida wa repubulika zaba rurimo n'abandi bose n'abasivili bose ko na perezida wa repubulika abona umusivili nawe agomba kuba rurimo nuko ni ukuvuga ngo ibyo ni ibintu byiza twifuriza bizadufasha ndetse bitange n'ishusho nziza y'igihugu ku buryo no kuva ku rwego rw'akagari kugeza ku rwego rw'igihugu twese twaba tugira inama ari inzego z'umutekano ari iz'abasivili dufatira hamwe ibyemezo cyangwa ibitekerezo kandi tukirindira umutekano kurusha kuwushinga abasirikare gusa n'abapolisi gusa kandi tukabigiramo uruhare ibyo bizaba ari byiza cyane indi gahunda dufite ndetse nayo ishingiye ku mibereho yacu nk'abanyarwanda ni ibijyanye n'ubutaka ibijyanye n'ubutaka twabigarutse mu mwaka ushize ntabwo byakemutse imisoro y'ubutaka ntabwo byakemutse kuko mwarabyumvise ejo bundi aho kugira ngo umusoro ugabanuke ahubwo wongere kuba inshuro 10%. Mwarabyumvise ntabwo ari inkuru y'imbarirano ni impamo. Ni ukuvuga ngo gahunda dufite nuko uwo musoro w'ubutaka iryo tegeko rishaho uwo musoro w'ubutaka yagombye kuvaho umuturage akagira uburenganzira ku butaka bwe kuko ubutaka twabuhawe n'Imana. Ni ukuvuga ngo ukavuga ati n'ubwanjye ntabwo mbukodesha kuko ubu twese turakodesha ubutaka kuri leta ubutaka bwose bwabaye ubwa leta. Leta yagombye kugira ubutaka bwayo n'iyo misozi ni iyayo n'ibishanga ni ibyayo n'imigezi ni iyayo n'ibiyaga ni ibyayo ikagira n'ubutaka bwayo ariko ikadusigira ubwacu ko nawe ari nabwo busigaye butoya ukaba ari ubwacu ku giti cyacu tutagomba no kubusorera. Aho natwe tuzishima kandi turabizi ko bishoboka kuko ni byinshi tujya tuvuga leta imwe igihe kabyumva ikabikosora niyo turumva yuko none tugezeyo mukatugira icyizere nayo bizashoboka. Nuko iyo byose mbabwiye n'ibindi byose mwumvise ntabwo byashoboka cyese ku itariki 3 y'ukwa 9 ku bari mu Rwanda n'itariki 2 z'ukwa 9 ku bari mu mahanga ko nabona hano ni hafi yo mu mahanga ari muri Tanzania kandi ari abanyarwanda bazatora aho hose. Ikizashoboka nuko uwo munsi bikata yitora muzatora ahari ikirangantego mwumvise kire inyoni ya Kagoma cyangwa abandi bita ikizu mu cyongereza bayita eagle cyangwa aigle mu gifaransa. Iyo kizaba inyoni zaba ari hejuru y'ikirangantego cyacu cyangwa nayo gize ikirangantego cyacu niho tuzatora. Niba mwifuza yuko iyo bibazo bavuze yo kurangiza ubushomeri mu rubyiruko yo gushaho cya kigo cy'igihugu gishinzwe gushaka akazi guhuza abantu bafite akazi n'abatagafite Rwanda Employment Agency Agence Nationale d'Emploi. Icyo kigo kugira ngo kizajyaho kugira ngo ubushomeri bugabanuke cyane mu rubyiruko nuko muzamwa dutoye. Rero mwumvise gahunda z'ubucuruzi kugabanya imisoro ku bacuruzi. Abacuruzi bashobora kuba bakora neza imisoro yagabanutse. Umuntu ufite amafaranga makeya dufite systeme twita progressive taxation ukashoreshwa bitewe n'ubushobozi bwawe ariko umuntu ufite makeya ntabwo agomba ashaka gukora cyane cyane ari urubyiruko rwose. Twafite gahunda y'uko imishinga y'urubyiruko za koperative z'urubyiruko cyangwa amakampani y'urubyiruko iyo tugomba kuyasorera umusoro nibura mu gihe cy'imyaka 2 babanze babone amafaranga bakore mbere y'uko tubasoresha. Niba bamara kugira ikintu bagwiza niho tubatangira kubasoresha. Ibi byose turabifite. Utacisha cy'ukwa 9 iyo mudutora ntabwo muzicuza muzishima nuko bababwiye muzaba mwigereyo ntabwo muzaba mutumye. Kandi mu bintu kindi kintu nyamukuru tuzakora zaba gitandukanyeho n'inteko yari isanzwe iriho nuko tuzashyira imbaraga mu gushaka ibitekerezo by'abaturage mbere y'uko amategeko akorwa. Tuzajya tureba itegeko niba rije ari igihe amategeko aza amwe avuye muri guverinoma bayita bills mu cyongereza ni imishinga y'amategeko. Icyo gihe niba bibyije
tubona bigomba gutorwa tubanza tubaza abaturage ko turi intumwa zanyu hari itegeko runaka dushaka gutora hari icyerekezo murifiteho bahitamo igitekerezo mbere ko tugitora nacyo tujye twagishiramo niba ari itegeko rivuye mu nteko rikorwa n'iyo bita acte y'inteko yikoreye naryo tuzajya twicara turebe tubabaze ibitekerezo byanyu mu bitange tubishiremo urumva akaraba agasha tuzaba dukoze kugira ngo noneho tube intumwa za rubanda zenyewe mbe mwatumye tubatumikire ikindi tuzashyiraho gishasha kidahari nuko tuzashyiraho uburyo umuntu wese w'umuturarwanda ari cyangwa se imiryango idaharanira inyungu yo mu Rwanda cyangwa se indi ishinzwe ubucuruzi bafite ikintu bifuza umuntu ashobora guhaguruka akandika igitekerezo kiwe ku rubuga rw'inteko tuzashyiraho urubuga rw'inteko rwo gufata ibitekerezo bivamo amategeko ariko bikaba byatorwa n'abaturage atari abadepite bakabitorera kuri interineti aho hantu mukatora niba umuntu agize igitekerezo cyo kikabona ibihumbi 10 y'abantu bagitoye ko bakifuza icyo gihe intego ikaba yakwica akavuga ati abaturage hari ikintu barimo gusaba batwicare tukigeho icyo ni umwimerere w'igitekerezo cyabo babona ko gifite ishingiro bakaba bagikoramo itegeko ariko iryo tegeko cyangwa cyifuzo cy'itegeko cyavuye mu baturage ubwo dushasha uzabazana turabayishimira byinshi cyane kandi ntabwo byose twabivuga hano ngo tubirangize tagere dutora rwose muzabibona nuko nagira ngo nongere mbashimire abanyakirehe mwese ndetse n'inzego bwite za leta bari hano n'abandi bose bashinzwe kuturindira umutekano bose kuba baje uyu munsi n'abavuye i Kigali mu nzego zindi za leta cyangwa se nka Transparency International nabo turabashimira ko baje bose turabashimira tubasaba amajwi yanyu nzatugirira icyizere tariki 3 z'Ukwakira murakoze cyane mugira amahoro Green Party oye PDPR oye twavuga ko nk'ubutumwa bw'ibanze tutanze hano mu karere ka Kirehe ari uko ishyaka ryacu niritorwa tukagira abadepite mu nteko ishinga amategeko tuzakira ibintu by'umwihariko tuzakora icya mbere ari uko abaturage bazajya bagira ijambo mu gukora amategeko ni ukuvuga ngo tuzashyiraho urubuga rwa interineti ndetse n'urwa SMS aho bashobora gutanga cyane ibitekerezo kuri interineti bajya babitorera umuntu ari ONG ari societe company cyangwa umuturage usanzwe atanga igitekerezo kiwe akangurira abandi bagitore cyabona amajwi arenze nk'ibihumbi 10 cyangwa 50 inteko iba yakwicara yige ku gitekerezo cy'umuturage kibe cyavamo itegeko ikindi gishaka tuzakora twebwe umushinga w'itegeko wabuvuye muri guverinoma cyangwa se waba ari itegeko rigiye gukorwa n'inteko mbere yuko tubinonosora ngo tubitore tuzatumanuka tugisha inama abaturage batanga ibitekerezo byabo mbere yuko iryo tegeko ritorwa kugira ngo none iyo tegeko niritorwa mbe kuzajya baryinubira baryishimira kuko bazaba barigizemo uruhare icyo nicyo kimwe cy'ingenzi ikindi cya kabiri twavuga nuko nidutorwa tuzashaka itegeko rishasha kujyanye n'umutekano ko habaho urwego rw'igihugu rw'umutekano rwitwa Conseil National de la Sécurité cyangwa National Security Council ruhuriwemo n'abasivili ndetse n'abashinzwe kurinda umutekano kuva abasirikare n'abapolisi n'abandi uru rwego rukazajya ruhuza abayobozi bose batanga ibitekerezo bajya inama tuzi ko abasirikare n'abapolisi ari abahanga muri ibyo nabwo tusaba expert bazajya bagira inama ariko natwe b'abasivili natwe dufite bunararibonye natwe twabagira inama kandi ntwe tubahana amafaranga twabije nabo tuzatuhabije mu bintu tutasobanukiwe tugomba kujyamo inama tuje natwe tugira uruhare mu kurinda umutekano wacu w'igihugu icyo ni ikintu gishasha kidahari mu Rwanda tugomba kuzakora twavuze ko no ku buhinzi n'ubundi tuzavugurura ibijyanye na politike y'ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo leta ibone ubutaka bwayo ishobora gukoramo ibyo yifuza aho kugira ngo tware ubutaka bwose kuko ubutaka bwose leta yabutwaye abaturage tukaba dukodesha ubutaka kuri leta turumva yuko tutagomba gukodesha ubutaka kuri leta ahubwo leta yagomba kugira ubwayo natwe tukagira ubwacu n'uwo musoro w'ubutaka ukaba wavaho ndumva mu by'ingenzi byinshi bivuze ariko turagira ngo tubwire kampeni urazibona ubereye ejo mwatangiye n'uyu munsi urabona bimeze bite ni iminsi ya mbere iyo bitangira biba bitoroshye ariko birimo biragenda neza mwabonye ko meya yatwakiriye mu karere ka Kirehe ndetse nubwo yagiye ariko yadusigiye abandi bayobozi bwite ba leta chifu w'umurenge na chifu w'akagari barahari twavuga yuko mu rwego rwa leta ntacyo twabanenga ibindi ni ukugira tunoza aho bitameze neza ariko kuri leta ntacyo twayinenga hano Kirehe umusemburo w'iterambere
umusingi wa demokarasi inoze Green Party yacu demokarasi utwerekane ishyaka ryacu ibyo bose bavuga imyato ibyo babonamo ubushobozi umusemburo w'iterambere nyaryo Green Party yacu umusingi wa demokarasi inoze Green Party yacu umusemburo w'iterambere nyaryo Green Party yacu umusingi wa demokarasi inoze ifatanyije bagera kure twihamba bakisigasire amahoro tureba kuri mfite biza tugeza kure u Rwanda rutemba amata n'ubuki amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba tuyiture tuyishyigikire Kigali yose twihundagaze hamwe twimaze Green Party yacu umusemburo w'iterambere nyaryo Green Party yacu umusingi wa demokarasi inoze Green Party yacu umusemburo w'iterambere nyaryo Green Party yacu umusingi wa demokarasi inoze